Yes, reka twumve Queen of My Heart ya Westlife isobanuye hanyuma muryoherwe. Welcome. Aha rero duhagaze ni ahantu y'ibanga n'amajwi y'abantu ari kure, maze rero umfata ikiganza kandi wiyumvishe ko ari mu rugo. Ndabyumva njyewe nawe twese tugomba gusobanukirwa neza ko ariho turi. None mvuge nte? Nsezere se? Erega twembi dufite inzozi, turashaka kuguruka twembi. Reka dufate rino joro rero kugira ngo tujyane mu bihe twenyine. Nzahora ngaruka uko nzajya ngenda ngira amahirwe. Uku ni ukwibuka kuzahoraho n'amarira yacu yose azabura mu mvura. Ubwo nabonye inzira yo kugaruka ku maboko yawe nanone, ariko kugeza uwo munsi urabizi uri umwamikazi w'umutima wanjye. Umwamikazi w'umutima wanjye. Reka rero dufatire ijoro kandi ntituzigere turekura. Mu gihe tubyina tuzasomana nk'aho ejo ntahari tomorrow, nk'uko inyenyeri zimurika ku isi nk'impeta ya diyama. Nzaha agaciro uyu mwanya kugeza igihe tuzongera guhuriraho. Ariko uko byagenda kose, cyangwa ushobora kuba gusa mfunze amaso kandi uri inzozi zanjye, kandi uzaba uhari kugeza duhuye. Nzahora ngaruka uko nzajya ngenda ngira amahirwe. Uku ni ukwibuka kuzahoraho iteka n'amarira yacu. Tuzajya tuba twazimiye mu mvura. Ubwo nongeye kubona inzira nkagaruka mu maboko yawe nanone. Ariko urabizi ko kugeza uwo munsi nanone, urabizi uracyari umwamikazi w'umutima wanjye. Iteka nzahora ngaruka uko nzajya ngenda ngira amahirwe. Uku ni ukwibuka kuzahoraho iteka n'amarira yawe yose. Tuzajya tuba twazimiye mu gihe cy'imvura. Ubwo nongeye kubona inzira nkasubira mu maboko yawe nanone. Ariko urabizi ko kugeza uwo munsi, urabizi uri umwamikazi w'umutima wanjye. Yewe yego, uri umwamikazi w'umutima wanjye. None byafata imyaka ingahe umwamikazi w'umutima wanjye nzabiha wowe? Yewe yego, uri umwamikazi w'umutima wanjye. Yes, thank you ever so much for listening to us. This is a nice song yitwa Queen of My Heart by Westlife.